Nyuma y'amezi hafi abiri Ben-Rutabana wo mu ishyaka RNC aburiwe irengero umuryango we watangiye gahunda yo kumutabariza wifashishije imbuga nkoranyambaga mushiki we Tabita Gwiza yaganiriye na mugenzi wacu Veniste Nshimiyimana uri mu biro by'ijwi rya Amerika I Londres mu Bwongereza atangira musobanurira uko kiriya gitekerezo cyaje igitekerezo cyaje tumaze kubona ku muvandimwe amaze igihe kirekire aburiwe irengero murabizi ko ubuhare biri hafi no kumara amezi abiri ubwo rero byatangiye tuzi ngo buracyaraza cyangwa sarakomunika n'umuryango ubwo rero tubonye bimaze gutinda dufata igitekerezo cyo gushyiraho site yo kugira ngo tuvuge ibigwi Ben-Rutabana kwa ari umugabo wamye arwanira ubutabera yamagana akarengane kandi kuyifashisha no kugira ngo duhurize hamwe imbaraga ndetse n'inkunga izadufasha kwishyura abatunganira muri icyo gikorwa cyo kumushakisha nabonye mwakoresheje akayungiro hashtag Free-Ben-Rutabana no kuvuga ngo Rutabana narekurwe no kuvuga se ko musaba ko arekurwa mukaba muzi ahafungiye mu byukuri ntabwo tuzaho afungiye nibyo turimo dushakisha ngo tumenye aho ari nyine nishinyuma ariko twizera tudashidikanya ko Imana dusenga yadukuye muri byinshi tuzi ko nawe idatinze izatwereka ariko se madamu Tabita Gwiza umuntu nka Ben-Rutabana w'icyamamare umuririmbyi umunyapolitiki umuntu ukomeye mu ishyaka rye koko pe nta kanunu mufite kaba mufite nta kanunu ariko Venice reka mubwire reka ngo tubeze mu migani uri umunyarwanda ndizera ko ikinyarwanda cyumva hari umugani mu kinyarwanda uvuga ngo ntawe uyoberwa umwibye ayoberwa aho amuhishe ibyo nizere ko bikubwiye byose muri iki kibazo warumbajije ntabwo bizatinda ibyo tuzamenya tuzabibashyirira ku karubanda none se kuva Ben-Rutabana yabura ishyaka rye hari icyo ryabafashije mu kumushakisha ishyaka rye ngira ngo hari umuvandimwe umwe wo mu ishyaka rye wavugiye no kuri radio yanyu aravuga ati hari umuntu wavuye Ben-Rutabana ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cumi ati kandi ni uwo muntu ati ari anaziranye n'umuryango wa Beni ati buriya nawe yarabibabwiye ariko mu by'ukuri uwo muntu ntawe twamenye ntawe tuzi twategereje ko banatubwira bati uwo muntu yaramubonye turaheba icyo ni kimwe ikindi hari n'abandi twugise bajora badaha agaciro ibaruwa twanditse tumushakisha icyo ni icya kabiri ikindi tuzi ko hari n'inama yakozwe Beni ari wakimara kubura inama yo kumwirukana ibyo byose byagiye bidushyira mu rujijo biratuyobera twibaza uko bimeze mu ishyaka rye n'uwaba yarakoze ikosa yahanwa ariko ntabwo byagera ahangaha tubona icyo nakubwira Felice icyo twifuza twebwe nk'umuryango ni uko umuntu wacu yaboneka kandi ari muzima Tabita Gwiza mushiki w'umuhanzi Ben-Rutabana akaba n'umunyapolitiki